Esa shimwe amena nejejwe cyane n'ibi bihe byiza Imana yaduhaye. Biranejeje cyane kubona Uwiteka yatugeneye igihe nk'iki, amasaha nk'aya, aho abantu benshi benshi rwose, narindi kuri YouTube niho nabanje urareba ko nibwo nkiza hano na kuri Zoom. Ujye kuri YouTube abantu bahari, wareba kuri Zoom abantu bahari, biratwereka ko Uwiteka yatugiriye neza cyane. Muraza kwihangana, network nitagenda neza, ariko nzi ko Umwami Imana ari bubidufashemo bikagenda neza. Rero Imana ishimwe cyane kubwa gahunda zose zabanje. Umuvandimwe Pole ndetse n'umuvandimwe ubanje mbere yuko dukurikizaho iyi gahunda ya gatatu, mwene data Olivier, abasenze, abasomye zaburi, indirimbo zaririmbwe, byose ni kubw'ineza Imana itugiriye, icyubahiro kibi cy'Imana yacu. Rero reka dukomeze n'uyu mugabane wa gatatu, aho tugiye kwiga n'ubundi icyigisho kitari kure cyane y'icyo mwene data ubanje, kuko mu gihe yavugaga iby'uriya musoresha Zakayo, nanone nanjye ngiye kuvuga ku by'urukundo rwatumye umuntu witwa Lewi Matayo asiga byose, numvaga asa naho rwose avuga ibintu n'ubundi nateguye, nubwo tutari busome ibisa, ariko amagambo yagiye avuga arasa neza neza n'ayari ari mu bitekerezo byanjye. Mbere yuko dukomeza, reka mbanze mbasangize icyigisho kugira ngo dukomeze. Reka mbanze nsabe umuntu wese aho ari, uwo bishobokera apfukamye, none twicishe bugufi dusenge mbere yuko dukomeza. Data wa twese, Mana ishobora byose, muremyi waremye ijuru n'isi, turagushimiye kandi turaguhimbaje muri aya masaha. Aho duherereye ni mu masaha rwose y'igicuku, igicuku kinishye isi yose. Ndagusaba kugira ngo Mana yacu, ubwo abantu bakozwa hirya no hino n'ibishuko by'iyi si babeshywa, imitima yacu twebwe inezeze turi imbere yawe. Ndagusaba ngo umwana wawe wese wemeye guhara no kwigomwa akaboneka imbere yawe, uwo umugisha. Uri data abana badashobora gusaba umutsima ngo bahibuye, ndakwinyize kugira ngo uduhe umutsima w'ubugingo, kandi uduhe impamba izatuma iminsi yose dusigaje yo kubaho kwacu itubera iminsi myiza yo komatana nawe, kandi umwuka w'Imana yuzure ubugingo bwacu. Ndasaba cyane kugira ngo umwana wawe wese uri muri iri teraniro n'uzumva ibi byigisho nyuma y'aya materaniro, uhire umutima we kandi umutere gufata icyemezo cyo kukwiyegurira. Utubabarire ibyaha n'ibicumuro byose twagucumuyeho, utweze udutunganye, uduhe gusa nawe, kandi ndagusabye cyane kugira ngo muri uyu mwanya utubere umwigisha mukuru, mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane, reka dukomeze tujye kwiga icyigisho n'ubundi muri ya nsanganyamatsiko nkuru ifite umutwe uvuga ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata. Urukundo rwa Kristo ruduhata, igihe narutekerezagaho ku bw'iyi nsanganyamatsiko, nubwo ari kimwe mu bintu dukunda kwibazaho kenshi, urukundo rwa Kristo sinzi niba tubona icyo twarugereranya urukundo rw'abantu, urukundo rw'umugabo n'umugore, urukundo rw'abasore n'inkumi bagamije gushyingiranwa, urukundo rw'umubyeyi n'umwana,
ibyo byose biri hasi cyane y'urukundo rwa Kristo. Urukundo rwa Kristo rwahataga abigishwa be kubwiriza ubutumwa bwiza nubwo byagaragaraga yuko uwo murimo ushobora kubateza akaga. Urukundo rwa Kristo rwatumaga batabona ko ubuzima bwabo ari ubw'igiciro. Igihe bajya ahantu bakahakubitirwa icyumweru gikurikiyeho bakahagaruka. Kubera yuko babaga bafite urukundo bifuriza umuntu wese ubateze amatwi kugira ngo abashe gukira. Ndagira ngo mbabwire bavandimwe, urukundo rwa Kristo twiga kandi tuvuga ni rwo rwonyine rwashoboraga gutuma umuntu yemera gushyirwa ku mambo y'igiti, agatwikwa, agakongorwa. Urukundo rwa Kristo ni rwo rwashoboraga gutuma abagore bahagarara imbere y'abagabo babo batwikanwa n'ibitabo byabo bagataha bashima Imana. Urukundo rwa Kristo ni rwo rwatumye amanuka mu ijuru aza mu isi kugira ngo ashake uwari warazimiye ari we jyewe nawe. Tugiye rero kurebera hamwe urukundo rwateye Levi, Matayo, gusiga byose. Hano nanditse iki cyigisho cyangwa se uyu mutwe ngenda nshyira mu mabara atandukanye, kuko buri jambo ushobora kurisobanura kandi ukaryiga ukaryumva mu buryo buremereye cyane. Urukundo ubwaro, ijambo urukundo ntabwo dushobora kumva igisobanuro cyarwo by'ukuri ngo tubivuge, biraturenga. Urukundo ni ijambo riremereye rwateye Levi, Matayo, uyu yari muntu ki, gusiga, ukongeraho byose. Ni ibintu buri jambo ushobora kugenda uvugaho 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 cyangwa se ukaba wanabyandikaho ndetse igitabo kinini cyane. Indirimbo ya 37 ivuga ko urukundo rw'Imana yacu wafata abantu bose bo ku isi akabagira abanditsi, maze ngo uduti twose tugahinduka amacu uducumu tw'abanditsi tw'amakaramu, inyanja zose zikaba wino, ngo urwo rukundo rwakamye inyanja arizo. Urumva rero urukundo ni ikintu kiremereye cyane. Muri Matayo igice cya 9 umurongo wa 9 kugeza kwa 13 tugiye kwasoma amagambo yerekeranye n'ibya Levi, Matayo. Avayo akigenda abona umuntu witwaga Matayo yicaye aho yakoresherezaga ikoro, aramubwira ati nkurikira. Arahaguruka aramukurikira. Icyo ni igice kimwe turi buganireho. Igice kindi cya kabiri kiri ku murongo wa 10 kugeza wa 13 bavuga ngo hanyuma ubwo Yesu yari yicaye mu nzu bafungura, haza abakoresha b'ikoro benshi n'abanyabyaha basangira na Yesu n'abigishwa be. Abafarisayo babibonye babaza abigishwa be bati, ni iki gitumye umwigisha wanyu asangira n'abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha? Abyumvise arababwira ati, abazima sibo bifuza umuvuzi, keretse abaki? Abazima sibo bifuza umuvuzi, keretse abarwayi. Ariko nimugende mwiga uko iri jambo risobanurwa, ngo icyo nkunda ni imbabazi sinazanywe no guhamagara abakiranuka, keretse abanyabyaha. Iri jambo rihuye na rya rindi yavuze mu gice cya 9 cya Yohana ubwo yakizaga wa mwana wa muhungu wari waravutse ari impumyi. Abwira abantu, naje mu isi kugira ngo abahumye babone, ariko abibwira ko babona bahume. Abafarisayo bibwiraga yuko ari imbonera, bibwiraga ko ari abantu b'Imana cyane kubera za gahunda z'iby'idini bahoragamo, ngaho amasabato n'amateraniro mu mibyizi, mbese nk'ibyo natwe duhoramo buri gihe. Abafarisayo kubera bari barimenyereje gusoma ibyanditswe no kubifata mu mutwe, bumvaga ubwo buhanga barushije abandi bibahindura abantu b'Imana. Abafarisayo bari abantu bazi kwitwararika, baratoje ururimi rwabo kuvuga amagambo meza, bari barimenyereje ingendo n'imyambarire ituma bubahwa nk'abantu bubaha kandi bakunda Imana.
nyamara ibi byose byagaragaraga inyuma iyo Imana yabihinguranyaga ikareba ibiri mu mitima yabo yabonaga ari abanyabyaha ruharwa ndetse inkozi z'amahano kubera yuko igikorwa cyose kidakoranywe kwizera ntabwo ibyo bakoraga babiterwaga n'urukundo rwo gukunda Imana ahubwo babiterwaga no kugira ngo abantu babarebe hari itsinda rero ryari ryaragizwe igicibwa cyangwa se ibicibwa mwene data ihora inyibuka Olivier yavuze kuri iryo tsinda muri abo bantu bari baragizwe ibicibwa ni abantu babaga bariyemeje gukora ibyaha by'ibyitumano cyangwa se ibyaha bikorwa ku mugaragaro noneho hakaba n'irindi tsinda ry'abantu babaga bariyemeje gukorera ubwami bw'abaromani mwibuka abaroma bari baramaze guhindura abayuda ingaruzwa muheto nta bwigenge bari bafite bari barabahinduye ibiretwa byabo iyo rero umuyahudi yajyaga gusaba akazi muri ubu bwami wenda akaba nk'umuyobozi w'intara urugero ziriya ntara za yudeya galilaya n'ahandi wenda akaba nk'umucamanza mu nkiko zabo wenda akaba nk'umusoresha cyangwa se n'indi mirimo yabaga ahinduwe umuntu baciye kandi ntabwo yashoboraga gusubira mu rusengero rwabo aha rero niho tugiye kurebera ibyerekeranye n'uyu mugabo Lewi Matayo yari muntu ki icya mbere bivugwa ko yari umuvandimwe wa Yakobo akaba mwene Alufayo iyo usomye muri Mariko igice cya kabiri murongo wa cumi na kane Mariko igice cya gatatu murongo wa cumi na gatanu na kane nanone Matayo igice cya cumi murongo wa kabiri kugeza uwa kane nuko akigenda abona Lewi mwene Alufayo yicaye aho yakoreshaga ikoro arambwira ati nkurikira hari undi mwigishwa cyangwa se intumwa ya Yesu yitwaga Yakobo mwene Alufayo abincabwenge mu bya Bibiliya iyo bahuje amateka n'imirongo yose ivuga kuri aba bantu bagaragaza yuko Lewi ashobora kuba yaravukanaga na Matayo na Yakobo Bibiliya ivuga Yakobo mwene Zebedayo umuvandimwe wa Yohana bene Nkuba ikavuga na Matayo mwene Alufayo kandi ikongera ikavuga Lewi Matayo mwene Alufayo aha rero ni amateka mato cyangwa se mu ncamake y'ibyerekeranye na Matayo uyu nguyu tugiye kureba yari umuyuda wakoraga umurimo wo gusoresha mwibuke yasoreshaga mu murimo ari umukozi w'ubwami bw'abaroma abaroma bari baragize abayahudi inkoreragahato cyangwa se ibiretwa byabo mu gitabo cy'uwifuzwe byose ku ipaji ijana na mirongo irindwi n'umunani isura ya mbere iyi ni ingeri ya PDF cyangwa se igitabo cyo kuri interineti havuga amagambo yanditse gutyo mu bategetsi b'abanyaroma babaga muri Palestina nta na bamwe bangwaga urunuka nk'abasoresha kuba abayahudi barasoreshwaga imisoro ku mbaraga n'ubutegetsi bw'abanyamahanga byahoraga bibarakaza bikabibutsa yuko batagifite ubwigenge bwabo nta nubwo abasoresha babaga gusa ari ibikoresho by'igitugu cy'abaroma ahubwo nabo ubwabo basahuraga bishyirira mu mifuka yabo bakikungahaza binyuze mu gukandamiza rubanda mwibuke umugabo bavuzeho witwaga igihe yahuraga neza yaramubwiye ngo uwo nambuye ndamuri hakane ubwambuzi bw'aba basoresha bwabaga bushingiye mu kubasoresha iby'umurengera cyangwa se kubatangisha ruswa kugira ngo wenda babagabanyirize imisoro umuyahudi wemeraga gukora iyo nshingano akorera abanyaroma yafatwaga nk'aho agambaniye ishema ry'igihugu cye baramusuzuguraga bakamufata nk'uwayobye kandi yabarwaga mu bantu b'isuzugurwa bo hanyuma y'abandi bose
Iki ni ikintu gitangaje cyerekana amateka mabi y'umugabo witwa Lewi cyangwa se Levi Matayo mwene Alufayo. Kuko niba yarabarizwaga mu itsinda risuzuguritse hanyuma y'andi matsinda yose muri sosiyete y'icyo gihe, byari ikibazo kuri we kandi byari ingorane ku bijyanye n'agakiza ke imbere y'abantu, ariko ku Mana byari byoroshye cyane. Imana iragenda igasiga ibikomangoma n'ababa mu manyumba, ikagenda igatoranya abantu bo hasi ku rwego ruciriritse, barwaye amavuja kugera ubwo inzara zibashiramo n'ibirenge byabo, bikagenda bigahengama n'amanaga agahengama, Imana ikabahindura ibikoresho by'ibirangi. Uko ni nako Imana igenda igafata abantu bo mu nzego zo hejuru, bahinduwe ibicibwa, bahinduwe abagayitse, maze ikabamanura, ikabacisha bugufi, ikabashyira mu murimo wayo. Urukundo rwa Kristo ruraduhata. Urukundo rwa Kristo rurareshya, ku buryo nta kindi kintu cyera cyirabura gishobora kugaragara ngo kireshye umunyabyaha kimwegereze Imana, keretse urukundo rwa Kristo. Ndetse n'igikorwa cyose umuntu yashaka gukora kugira ngo agaragaze ko Imana yamwemera, abamarayika bacyamaganira kure nk'ubugambanyi bugiriwe Kristo, kuko urukundo rwa Kristo rwonyine rwo rushobora kureshya umunyabyaha. Erega muri abavandimwe no mu buzima busanzwe, urukundo rukangurwa n'urundi. Mamya neza yuko abagore bacu ibyo bashobora kubyumva neza cyane. Umuntu aba yibereye ahatuje, ariko kubera urukundo akunzwe n'umuntu atatekerezaga ko bazanahura, urwo rukundo ruramukurura rukamumwegereza kugeza igihe yisanga nta yandi mahitamo afite keretse nawe gukunda. Rero urukundo rwa Kristo ni rwo rudohora umutima nk'uko kugana Yesu ibivuga, maze umuntu agasigara atakibasha kurwanya Imana keretse ahubwo atari uko uwo muntu afashwe ku ngufu, ahubwo nyine nta kindi kintu gishobora kurusha imbaraga urukundo. Wumve ko umubwiriza Salomo we yananditse, urukundo rurusha urupfu kuremera, urukundo rurusha urupfu imbaraga. Uyu rero wari Umuyahudi wemeye gukorera ingoma y'Abaroma, akemera kuba yabarizwa mu itsinda risuzuguritse hanyuma y'andi matsinda, utarashoboraga no kwemererwa kwinjira mu rusengero, uyu witwaga igicibwa, urukundo rwa Kristo rwaramuzamuye ruramwiyegereza, ahitamo kuyoboka Kristo. Kandi nkuko tugiye kubibona, iki ni ikintu gikomeye cyane dukwiriye gutekerezaho cyane bavandi, yuko nta kindi kintu dushobora kubona cyangwa urukundo rwa Kristo ngo tukigereranye narwo. Bakomeza bavuga ngo iryo tsina ni ryo babarizagamo Levi Matayo, uwo Kristo yahamagariye i Genezareti ngo ajye mu murimo we, nyuma yo guhamagara abandi bigishwa bane. Abafarisayo bari baraciriye urubanza Matayo bashingiye ku mwuga we, nyamara Yesu we yamubonagamo umutima wugururiwe kwakira ukuri. Matayo yari yarategeye amatwi ibyigisho by'Umukiza, ubwo umwuka w'Imana wemeza umutima yamuhishuriraga ubunyacyaha bwe, yifuje gushaka ubufasha kuri Kristo. Nyamara yari yarashyizwe mu kato n'abigisha b'amategeko, bityo ntiyiyumvishe na busa ukuri uwo mwigisha ukomeye azigera amubona. Abafarisayo bari baramaze gushyira mu kato uyu mugabo Levi Matayo ku buryo atiyumvishaga ikintu azakora kugira ngo abashe kwegera Yesu, kandi ngo yari yarumvise inyigisho za Yesu kandi yari yaranyuzwe nazo, ndetse yumvaga ashaka kuba umwigishwa wa Yesu, ariko ntabwo yari azi ikintu ashobora gukora. Reka mbabwire bene data, muri
Tito gatatu umurongo wa kane haravuga ngo nyamara kugira neza kw'Imana umukiza wacu n'ubukundi kunda abantu bibonetse iradukiza. Hanyuma mu Baroma kabiri kane haravuga ngo nuzi yuko kugira neza kw'Imana ariko kukurehereza kwihana. Erega burya reka mbabwire bantu b'Imana, kugira ngo umuntu yakire Kristo habanza kugira neza kw'Imana. Maganyeri mice cya gatatu hari amagambo avuga ngo erega kugira neza kw'Imana imbabazi z'Imana nizo zituma tudashiraho. Buriya habanza kugira neza kw'Imana kuko niko kuturehereza kwihana. Ntabwo habanza ibikorwa twakoze, nta nubwo icyifuzo cyo kwifuza gukiranuka kiva muri twebwe. Nta muntu n'umwe muri kavukire ye ushobora kwiyumva mo icyifuzo cyo gukunda Imana. Ntabwo muri kamere yacu ashobora kuvukamo icyifuzo cyo kuyoboka Kristo no kumukurikira. Ahubwo habanza kugira neza kw'Imana niko kuturehereza ku kwihana, kandi urwo rukundo rw'Umukiza n'imbabazi Imana ikunda abantu iyo bibonetse iradukiza. Ntabwo se muzi ko Yohana yanditse ngo turayikunda kuko yabanje kudukunda? Urukundo dukunda Imana turuterwa n'uko yo yonyine ariyo yabanje kudukunda, maze rwa rukundo rudohora imitima yacu bituma twumva tudashobora gukomeza kurwanya Imana. Turimo mu gihe gikomeye cyane cyuzuyemo urwikekwe. Turimo mu gihe gikomeye cyane cyuzuyemo gushidikanya. Turimo mu gihe gikomeye cyane cyuzuyemo kurebanaho. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo urwo rukundo rwa Kristo rucengeye mu mitima yacu, ibyo byose bikurwaho uko urukundo rw'Imana rwizera byose, rubabarira byose, kandi ngo ntirutekereze ibibi ku bandi. Yesu we wenyine banze ryo kwizera iyo atashye mu mitima yacu arema uko kwizera muri twebwe. Ndagira ngo mbabwire iki, kugira neza kw'Imana niko kukurehereza kukwihana, kandi uko kugira neza kw'Imana igihe kwari kugeze ku mugabo witwaga Lewi Matayo. Umva amagambo amuvuzweho. Matayo yari yarategeye amatwi ibyigisho by'Umukiza. Mwumve mu Baroma hari amagambo avuga ngo kwizera guheshwa no kumva. Matayo yari yategeye amatwi ibyigisho by'Umukiza, iyo ni intambwe ya mbere yo kwizera. Kwizera guheshwa no kumva, ubwo umwuka w'Imana wemeza umutima yamuhishuriraga ubunyacyaha bwe, umva iyo mpano nziza. Nguko kugira neza kw'Imana, nguko kugira neza kw'Imana kuboneka. Kurehereza umunyabyaha kukwihana maze Imana ikamukiza itabitewe n'imirimo myiza yakoze. Ubwo umwuka w'Imana wemeza umuntu yamwishuriraga ubunyacyaha bwe yifuje gushaka ubufasha kuri Kristo. Ibi byose kugeza kuri uyu munota, kuri iyi nama, nta ruhare na rumwe uyu mugabo Lewi Matayo afite mu gakiza. Ni umurimo Imana irimo ikorera mu munyabyaha, ni umurimo Imana irimo ikorera mu mutima wagizwe igicibwa, wa mutima abantu barimo bareba bati uyu nguyu mwitonde, bati uwo nguwo ni umugome, bati uwo nguwo yakwica, bati uwo nguwo mwitonde, bati uwo nguwo ni umugambanyi. Bene abo bantu bahezwa, bacyahwa cyangwa se bagawa, Kristo abegera kimwe n'abandi bose akoresheje urukundo rwe rureshya, maze ikibazo kigahita kivuka mu wa Lewi Matayo mu mutima wa Kayitare. Nyamara yari yarashyizwe mu kato n'abigisha b'amategeko. Urukundo rwa Kristo rudohora umutima rwari rumaze kumwemeza ko ari umunyabyaha ukeneye agakiza, ariko imbere ye hari imbogamizi. Nzagera ne kuri Yesu? Nzanyura he? Mbese azanyemera? Nzavuga iki? Narashayishije cyane, erega ibyaha byanjye ni byinshi birakabije. Ariko se ubu byakunda? Ariko se buriya ibyo bibazo biratangira biravuka, maze ikibazo cya Lewi Matayo Kristo asigara ari we wenyine musa ushobora kukibonera igisubizo, mu gihe we muri we nambara
yarafite zagikemura cyangwa ubwenge bwagikemura, kandi nta n'undi muntu uwo ari we wese, yaba se na nyina, yaba umugore we, baba abana be, washoboraga kumufasha. Nguwo umutima w'umunyabyaha uwo ari we wese. Iyo kugira neza kw'Imana kubonetse, kukareshya umutima, kukawudohora, umuntu akajya kumva muri we havutsemo icyifuzo cyo gushaka Imana, akumva yababarirwa n'Imana, imbogamizi zihita zivuka. Mbese ubu natunguka imbere y'Imana, mbese ubundi ubu nayibwira ngibyo byabaye no kuri Byiringiro. Abaza mwizero, ningera imbere ye se nzavuga iki? Mu kugana Yesu paje ya kane isubi ya karindwi mu ngeri ya PDF baranditse, Yesu nigeze aryamira ukuri w'ijambo na rimwe. Yari azi uburyo bwo kugenza abantu, Imana ishimwe cyane. Yari azi uburyo bwo kugenza abantu, n'ubu Yesu azi uburyo bwo kugenza abantu. Ntabwo ari ukugenza by'ubugenza by'ubutasi, oya, yari azi uburyo yagenzereza abantu ashingiye ku miterere yabo, ibibazo bafite, aho bakuriye, imvugo zabo, ibyo bakunda, ibyo bariye, ibyo banyoye, sosiyete babamo, azi uburyo yabagenza kandi akabazirikana akabitaho. Yigeze atukana, ntabwo yacyahiraga ubusa, ntabwo yababarizaga ubusa unyurwaho, ntabwo yazinukwaga intege nke z'abantu. Yajyaga avuga ukuri kandi akakuvugana urukundo iteka. Yeruraga uburyarya no kutizera n'ibibi, ariko yabikoranaga ikiniga. Yaririye Yerusalemu umudugudu yakundaga, kuko bari banze kumwakira, kandi ari we nzira n'ukuri n'ubugingo. Bari bamwanze, ariwe Mukiza, ariko yabarebanaga ibambe afite agahinda, yemeye kwigomwa no kubabara ngo abone uko abagirira akamaro. Umuntu wese yari afite igiciro mu maso ye, Imana ishimwe cyane. Nubwo Yesu yari umunyacyubahiro, yemeye kwicisha bugufi kugira ngo abone uko asayura umunyabyaha wese. Aba banyabyaha babarirwa mu rwego rw'inzego z'ubuyobozi nk'urubo, baba bafite undi mwihariko. Icya mbere, abantu b'abakire benshi baba barabonye amafaranga binyuze mu nzira mbi, agari bose ariko abenshi baba barayabonye binyuze wenda mu bwambuzi, abandi baba barayabonye binyuze wenda mu buhemu, abandi baba barayabonye binyuze wenda mu kwitiranya ibintu n'ibindi, ariko hari n'abandi baba barayabonye mu nzira nziza, nyamara imitima yabo ikarundumukira na none muri ubwo butunzi. Ibazirikana Imana ibatungisha. Akenshi kwera ibihe baba barimo by'uko abantu babatinya, mwene data niwe wageze navuga ngo hari n'abantu badukanye ivuga ngo abakire si abantu, bageraho nabo bagasa naho banze abantu, kubera yuko abantu nabo baba bavuga ibindi, noneho bakabaho batagira abo basabana nabo. Abo basabana nabo akenshi bashakisha ababasumbije urwego rw'ubutunzi barimo, noneho bamwe bigatuma ahubwo barushaho kurundumukira mu nzira z'ibibi, kubera yuko bisanga bashaka kujya muri competition y'ibintu batazigera basoza. Ariko ngo abo bose Yesu azi uburyo bwo abage ashobora kubagenzereza, arabazirikana akabitaho. Urumva, umuntu wese imbere ya Yesu afite igiciro gitangaje. Mbese Yesu si mwiza? Yesu ni mwiza cyane. Umutima wa Kristo afite abantu babarizwa mu nzego z'ubuyobozi, abakire n'abakomeye. Ubwo turi kuri Levi Matayo, yari umukire, cyo ni icya mbere. Yari umuyobozi ukomeye, cyo ni icya kabiri. Yari umunyabyaha ruharwa, cyo ni icya gatatu. Yarangwaga, abantu bamwanga. Yesu avayo, akigenda abona umuntu witwaga Matayo, yicaye aho yakoresherezaga ikoro, arambwira ati nkurikira, arahaguruka aramukurikira. Aya magambo nakundaga kuyibazaho ibihe byinshi.
kimwe na biriya bintu byabaye kuri Sawuli wahindutse Pawulo ajya mu nzira ijya i Damasiko ngo ijwi riraza ngo Sawuli Sawuli nakunda kwibaza ariko biza biti reka da Kristo urukundo rwe ruragenda rugasanga abo bantu rukabanza rukavugana n'imitima yabo rukabateramo icyifuzo cyo gukunda gukiranuka bagasigara batabishoboye bagasigara batafite inzira bagasigara batazi uko babigenza maze Kristo agaheraho akabasanga uyu rero Lewi Matayo yagize umugisha mu basoresha benshi bari bari muri uwo murimo Yesu aramusanga ngawumurikira icyifuzo cye muri we cyari kimwe mbese yanyemera noneho Yesu ati nkurikira amavuta ngo amata babyaye amavuta araguruka aramukurikira akimara kumukurikira ahise amurarika kugira ngo basangire kandi ahamagara abakoresha b'ikoro benshi n'abanyabyaha abandi asangira na Yesu ikintu cyari gitangaje hanyuma ubwo Yesu yari yicaye mu nzu bafungura haza abakoresha b'ikoro benshi n'abanyabyaha basangira na Yesu n'abigishwa bukwe na wayita ibyo birori byari byateguriwe Yesu kandi ntigeze azuyaza kwemera iki ni ikintu gikomeye kandi dukwiriye gutekerezaho muri iki gihe maze wa mugabo Lewi Matayo ahamagara abasoresha ahamagara abandi banyabyaha bagenzi be ati nimuze uyu munsi mfite ibirori yari yatumiye Yesu n'abigishwa be ndetse abatekeshereza ibyo kurya abategurira ibyo kunywa baraza Yesu ngo ntigeze azuyaza ajya muri ubwo butumire yari azi ko ibyo biri bukomeretse agatsiko k'abafarisayo kandi ko biri buri bumugonganishe na rubanda nyamara nta kibazo cy'uburyo bw'imikorere cyashoboraga kuganza inyifato ye kuri we ibitandukanya abantu bigaragarira amaso nta gaciro byari bifite icyanezezaga umutima we ni umuntu ufite inyota y'amazi y'ubuntu Yesu yicaranye n'abasoresha ku meza ari we mushyitsi w'icyubahiro yerekanisha imbabazi ze n'ineza ye ko yemera ko umwana w'umuntu afite agaciro n'icyubahiro kandi ko abantu bifuza kugirirwa icyizere bagiheshejwe nawe amagambo ye yageraga ku mutima yabo ifite inyota afite imbaraga y'umugisha itanga ubugingo ibyo byabateyemo imigambi mishya maze abo bantu bari barabaye ibicibwa muri bagenzi babo bahabwa amahirwe yo kubona imibereho mishya bana b'Imana ndagira ngo aya magambo tuyatekerezeho ibi birori byari byateguriwe Yesu n'abigishwa be kandi Yesu yemeye icyo rayika ajyayo mu kujyayo kwe ntabwo yari ajyanywe no kwiyerekana oya ntabwo yari ajyanywe no kugira ngo abwirize ubutumwa bwiza ndagira ngo dutekereze kuri iki gice ni abantu bangahe uyu munsi wa none badashobora kujya mu miryango yabo habaye ibirori ngo ni uko ngo ari ababwiriza ngo ni uko ari abantu b'Imana cyane ngo badashobora ngo kwifatanya n'abanyabyaha ni abantu bangahe bafite imiryango y'abayisilamu bafite imiryango y'abaporotesitani bafite imiryango y'abagatulika ariko bakaba badashobora kujya mu birori byabo ngo bahicare kubera yuko ngo ibintu bihavugirwa ngo ni ibyaha ngo byerereza satani ngo byerereza ngo abajezuwiti ngo byerereza ngo vatikani kandi abo bantu ukaba wifuza ko ngo uzababwiriza ubutumwa bwiza urwo ni uruhande rumwe abantu benshi batwaye ukuri kw'iki gihe baguyeho imiryango batandukanye nayo ntibashobora kujya mu birori byayo byabo ntibashobora kujya aho bateraniye
noneho kandi ku rundi ruhande nanone ni abantu bangahe baba ari ababwiriza butumwa baba ari abantu b'imana bajya mu birori by'abantu bitwa ko ari abanyabyaha kandi bakavayo bashayishije kimwe nabo ariko kristo ntago ariko yaranditse kristo yari azi uburyo agenza abantu yari azi uburyo ashobora kugenza abantu akabazirikana yicaranye n'abasoresha ku meza ari we mushyitsi mukuru w'icyubahiro asangira nabo mbese mutekereza yuko ibyo kurya byari byateguriwe aho muri ibyo birori byose byari byiza katuvuge ko bitewe n'uko bose bari abayahudi nta ngurube bari batetse birumvikana nta byo kurya bizira wenda bari batetse koko ko bose bari bahuje n'umuco wa kiyahudi ariko se mutekereza neza yuko ibiganiro byaganiriwaho muri ibyo birori byose byeraga mutekereza yuko abantu bari baje aho bose bari imbonera ndetse bari bazanywe n'imigambi myiza ndetse hari n'abari bazanywe no kugenza yesu ariko yerekanisha imbabazi ze n'ineza ye ko yemera yuko umwana w'umuntu afite agaciro n'icyubahiro ajya mu birori byabo kugira ngo icyari cyarazimiye kiboneke kandi abereka ko abifuriza kugirira umugisha imbere y'imana bateyemo imigambi mishya uva uko nene wati yanditse ibyo byabateyemo imigambi mishya bituma maze abo bantu bari barabaye ibicibwa muri bagenzi babo bahabwa amahirwe yo kubona imibereho mishya ni abantu bamwe bo mu bantu b'imana uyu munsi wa none ashobora gutegura ibyo kurya cyangwa se amafunguro aryoshye agatumira abantu azi neza yuko badahuje kwizera akavuga ati ndifuza ko muza tugasangira tukaganira reka mugabane w'abantu bamwe na bamwe babaye nk'abaginoso abaginoso nabo mu bihe bya Pawulo ntukegere ntugakoreho ntugasugongere kwirinda babihinduye ikindi kintu ijambo ry'imana ritigeze riba ndagira ngo mbatangarize ko ijambo ry'imana riturarikira gukurikiza uburyo yesu yakoreshaga kandi ubwo buryo nibwo tugiye kurinda n'ubu kirisita azirikana abakomeye ntabwo yesu yazirikanaga abakomeye bo mu gihe cye igihe gusa n'uyu munsi reka mbabwire ibintu bitangaje yesu kumenya ko azirikana abakomeye mu byashu cye cya 20 umurongo wa 12 yesu azirikana neza yuko aba bantu bazahagarara imbere y'urubanza umva mbona bapfuye abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe nuko ibitabo birabumburwa kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa aricyo gitabo cy'ubugingo abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze kristo azirikana ko abakomeye n'aboroheje bose kimwe hatavuyemo n'umwe bazahagarara imbere y'intebe y'imanza ya kristo kandi ukazirikana ko abantu bazahagarara imbere y'intebe y'imanza ashaka ko baburirwa hakiri kare igihe 13 umurongo wa 13 itera bose aboroheje n'abakomeye mbese aba bantu basangiye akaga n'abatunzi n'abakene ab'umudendezo n'ab'imbata bose bazashyirwa ko ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhande bazahatirwa utibwira ngo umuntu ngo ni uko ngo ari perezida reka ntabwo ngo ni uko ngo afite ngo amato ngo mu nyanja ngo yambutse ibintu ngo ni uko ngo afite ngo amadege uwo ni nawe uzaherwa kristo rero azi akaga abakomeye kimwe n'aboroheje bazatezwa n'itegeko ry'ubupapa ryo guhatirwa kuruhuka ku munsi w'icyumweru sabato y'igihe niyo mpamvu abo bakire n'abo bacuruzi n'abo bategetsi bakomeye kristo arabazirikana cyane ngo nabo baburire mu byashusho 19 umurongo wa 18 kristo azirikana ingorane abakomeye n'abategetsi n'abakire bazahura nazo amagambo bazabwirwa baranze ukuri
murya intumbi z'abami n'iz'abatware b'ingabo n'iz'ab'ubushobozi n'iz'amafarashi n'iz'abahekwa nayo n'iz'abantu bose, ab'umudendezo n'ab'imbata, aboroheje n'abakomeye. Aha ni igihe Kristo azaba atungutse ku bicu, abera bamaze gutaha, intumbi zizasigara zirambaraye ku isi zigahinduka ibyo kurya by'ingongo. Ntabwo abagaba b'ingabo bazasigara, ntabwo abakire bakomeye bazasigara, ntabwo afite amakampani n'amasosiyete y'ibitangaza bazasigara, ahubwo bazahinduka ibyo kurya by'inkongoro. Kandi nanone ndagira ngo mbabwire ibi ngibi turabireba muri iyi pica, nyamara nanone Yohana ku nyanja y'ibirahure yabonye abantu b'amoko yose bo mu mahanga yose bo mu ndimi zose, abakomeye, aboroheje, ab'imbata n'ab'umudendezo, bose bazaba bari ku nyanja y'ibirahure kandi bacurangira umwana w'intama watanguhereye ku kuremwa kw'isi. Niyo mpamvu abo bana b'Imana batagomba kwirengagizwa. Kristo azirikana abo bakire, Kristo azirikana abo bakomeye, Kristo azirikana abo bacuruzi, Kristo azirikana abo basoresha, Kristo azirikana abo bagaba b'ingabo, Kristo azirikana abo bayobozi ba za polisi, Kristo azirikana abo bantu nk'abantu bagomba kugezwaho ubutumwa bwiza, kandi abo bagomba kuzaboneka mu mugabane w'abatahaje. None bizagenda bite igihe ababwirizabutumwa bazigira nk'abagiriso badashobora gusabana n'abantu, igihe ababwirizabutumwa bamwe bazigira nk'abantu b'ibitangaza ngo badashobora kwiyegereza abanyabyaha? Mbega umwuka wa gifarisayo uburyo ushobora kuboneka mu bavuga ko batwaye ukuri kw'iki gihe, kubera yuko ngo badashobora no kwinjira mu nsengero zabo mu gihe zikorerwamo ibyaha, kubera ko ngo badashobora no kujya mu makwe yabo kubera yuko akorerwamo ibyaha, kubera ko ngo badashobora gukandagira ahantu ngo havugirwa ngo ibintu ngo by'isi. Ariko ndagira ngo mbatangarize yuko iyo myumvire yose idahuye n'ukuri. Kwirinda ni byiza, ariko nk'uko mwene data yigeze adusomera amagambo nubwo yari ku yindi ngingo, mwene data ko igikorwa cyiza cyose iyo gikabije gihinduka icyaha ndetse gikabije, nimureke imitima yacu ibe imitima icishijwe bugufi, tujye twibona nk'abavandimwe b'abanyabyaha n'ab'abakiranutsi imbere y'Imana. Kandi niba koko wibona nk'umukiranutsi, wirinde kutagwa. Ntabwo ingorane aba bantu ari uko bazahatirwa kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo gusa, ntabwo ari uko inkongoro zizabarya kubera ko bagiye kubarimbutse, ntabwo ari uko ikintu cyitwa agakiza kibareba kandi bazahagarara imbere y'urubanza gusa, ahubwo hari n'indi ngorane. Rengera ubuzima volume ya mbere paji 103, hari indi ngorane abakire bahura nayo. Abantu batabarika batari bagira uruhare mu bikorwa bibi barimburwa no gukunda ubutunzi, nyamara ngo batarigera bagira iki? Batarigera bagira uruhare mu bikorwa bibi, ariko ngo barimburwa no gukunda ubutunzi. Gutwara igikombe kirimo ubusa ntibirushya. Ubundi si umuntu udafite ikintu mu gikombe yagenda yigengesereye? Igikombe ashatse yagicurika, ashatse yafata umukondo, ashatse yafata mu ndiba yacyo. Ngo ahubwo gutwara igikombe cyuzuye kigasendera nibyo birushya. Umubabaro no kwangwa bitera agahinda, ariko ubutunzi nibwo buteza agahinda cyane imibereho y'iby'iyobokamana. Akenshi biba ngombwa gusabira abarwayi n'abarwana n'umwanzi, ariko cyane cyane amasengesho yacu akenewe n'abafite ubutunzi n'ab'ibirangi. Mu mibereho yoroheje niho hari amahoro, ariko abanyacyubahiro kubera umwanya barimo, abandi bakabona ko bakwiriye kuba abanyabwenge, abo bari mu kaga gakomeye ko kurinda. Umva abantu b'Imana, ingorane yo gutwara igikombe gisendereye iremereye cyane kuruta kuba nta kintu bifitiye.
nubwo nabyo bigoye kandi biteye akababaro. Abantu bakeneye gusengera, abantu bakeneye kuganirizwa, abantu bakeneye kandi kubakoramo umurimo mu buryo bw'ubwenge Imana itanga, atari filozofi za kimuntu. Aba bantu bakeneye ubufasha bivuye ku mbaraga ya Mwuka Wera iyobora imitima yacu. Dore rero ikibazo, ababwiriza babiri babwirije umugaba w'ingabo. Ahangaha niho njyewe ntangari. Aba babwiriza wa mbere ni Elisa, wa kabiri ni Gehazi. Uyu mugaba w'ingabo yitwaga Namani. Nk'uko tubisoma, Namani yari umugaba w'ingabo z'Isiriya. Uyu yari igikenya mu kurwana, ngo yatsindaga abantu bose, ndetse ngo umwami w'i Siriya yamwiringiraga nk'umuntu uzamuhesha kujya atsinda abantu bitoratoje cyangwa se bije kugaba igitero kuri icyo gihugu. Ariko yari umubembe. Igitekerezo murakizi uko byagenze kugira ngo asange Elisa. Elisa yari umubwiriza w'ukuri. Elisa yari umubwiriza utwaye ukuri koko kuri mu mutima we. Namani amaze gukira, yabonye ko akwiriye kugira ikintu atanga nk'impano yo gushima. Elisa aramubwira ati oya, ntabwo ari byo. Mbese iki ni igihe cyo kwaka impongano no kwakira ibiguzi? Arabyanga ati gendere rwose. Reka nsome umurongo wa 14 igitabo cya kabiri cy'abami 5:14 haravuga ngo, nsome umurongo wa 16. Elisa aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho uwo nkorera, nta kintu cyose ndi bwaki. Aramugomera cyangwa aramwingi kugira ngo abyende, ariko undi aranga. Namani ati ubwo utabyemeye ndakwinginze, uwo umugaragu wawe imitwaro y'ibitaka ihetswe n'inyumba ebyiri, kuko uhereye none nta zindi mana umugaragu wawe nzatambira igitambo cyoswa cyangwa ikindi gitambo cyose kereza Uwiteka wenyine. 18 ariko Uwiteka ajya ababarira umugaragu we uyu muhango. Databuja iyo agiye mu ngoro ya Rimoni kuyiramya yegamye, Databuja iyo agiye mu ngoro ya Rimoni kuyiramya yegamye ku kuboko kwanjye, maze nkunama mu ngoro ya Rimoni, iyo nunamye muri iyo ngoro ya Rimoni Uwiteka ajya abibabarira umugaragu. Elisa aramubwira ati genda amahoro. Uyu ni umubwiriza Elisa, atandukanye na Namani neza amahoro. N'ababwiriza banga bashobora kubwiriza bakajya mu ngo z'abakire n'abakomeye, ariko bakahava umutima w'ivuga butumwa ari ukiremereye mu mitima yabo. Ndabamiriza ukuri yuko benshi bahinyurwa no gushaka kwifuza indamu no kugira ngo umurimo bakora uhinduke igicuruzwa. Wari uzi ko umuntu ashobora guhaguruka agiye kubwiriza ubutumwa aho kugira ngo agereyo atange ubutumwa Imana yashyize ku mutima we, ahubwo bigasoza ajyanwe no kuganya. Amaganya yamara kuyarambika hariya akabasuzuguje Imana nta Imana atari umutunzi w'imbabazi nyinshi. Abandi bajya kubwiriza bigasoza aho kugira ngo babwirize ijambo ry'Imana ibiganiro bigahita bihengamira kuri za bizinesi, abandi bisoza baremye ubucuti bw'umubiri ryavuga butumwa rikaba ridashobora kuvuga icyaha, ahubwo bikagenda bigahinduka ibintu biri aho by'umugenzo n'umuhango, ivuga butumwa rigenda rikikira icyaha. Umuntu mugasigirana ubucuti bwo mu isi kandi mwarahujwe no kugira ngo umwereke Kristo. Ndetse benshi bisoza abajyanywe no kubwiriza ubutumwa ahubwo bahindutse abanyamyenda ikomeye cyane imbere ya ba bandi badashobora no kubishyura, kugeza ku rwego abari bakwiriye kwakira uko kuri bihinduka inzigo n'urwango hagati yabo. Biba bibabaje cyane aho umuntu batubwiye yahagurutse ajya mu mavuna
ayo mavuna yavuyemo afasheyo imyenda ku bantu bagera kuri batatu maze atatishuye kandi ajya mbabwire ko umwe mu bo yari yaguje yari uwo mu bagombaga kubatizwa muri ayo mavuna ndetse yarabatijwe kandi kubera ko wa muntu yabuze ubwishyu byashoje wa muntu atagarutse mu itorero kubera yuko yamubereye ikigusha Namani amaze kwanga amaze gutanga impano Elisa kazanga yarambwiye ati none oroka wisabye ibyo birabaye birabaye ngahoma igitaka nigendere nta wundi nzakorera imana ya Isirayeli niyo mana nyamana niyo zatambira igitambo yego nibyo ariko hari ikindi kintu databuja iyo agiye mu ngoro ya Rimoni nijye yegamira Uwiteka nambona nunamye mu ngoro ya Rimoni azambabarira n'ababwiriza bange bashobora kwihanganira izo ntege nke z'abantu bashya bahindutse n'ababwiriza bange bameze nka Yesu bashobora kubona Zakayo yakoze ibirori wenda bitanameze neza wenda bitanatunganye ariko bakihanganira kwicarana na Zakayo nubwo ibintu byose bidatunganye ahubwo ikibazo gihita kivuka ndabamiriza ukuri ko benshi iyo baba muri icyo gihe bari guhita babwira Namani ngo Namani uravuze ngo uzasubira mu ngoro ya Rimoni ni ukuri ko kuzasubira mu ngoro ya Rimoni Elisa yarambwiye ngo igendere amahoro yari azi neza yuko Uwiteka azakomeza gukora umurimo mu mutima wa Namani nk'uwo yari yakoze mbere y'uko banabona nimureke abantu bagaragarize Kristo abantu nimureke abantu bave hagati y'abantu n'Imana umubwiriza Gihazi umurongo wa 20 ukomeza uvuga iby'umubwiriza Gihazi imbere y'umugaba w'ingabo ariko Gihazi umugaragu w'Elisa umuntu w'Imana aribwira ati ko databuja yagiriye n'amani uwo w'umusiri y'ubuntu ntiyakira ituro yamutuye ndaye Uwiteka Imana nzima niruka mufate ngira icyo mwiyakira nuko Gehazi arirukanka akurikira Namani Namani abonye amukurikiye yiruka ava mu igare rye tekereza umugaba w'ingabo kubaha umubwiriza usuzuguritse nk'uyu Gehazi ava mu igare rye arahagarara ava mu igare rye aramusangana yambaza ati ni amahoro nawe ati ni amahoro databuja arantumye ngo aka kanya haje abahungu babiri b'abana b'abahanuzi baturutse mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu ngo arakwinginze umuhera italanto ubamuhera italanto y'ifeza n'imyambaro yo gukuranwa ibiri nuko Namani aramubwira ati emera ujyane italanto ebyiri niko kumuhata amuhambira italanto z'ifeza ebyiri mu isaha ebyiri hamwe n'imyambaro yo gukuranwa ibiri abikorera abagaragu be babiri barabyikorera bajya imbere ya Gehazi babigejeje ku musozi w'iwabo arabibaha akabishyira mu nzu arabasezera bagenda hanyuma araza ahagarara imbere ya shebuja Elisa aramubaza uraturuka hehe Gehazi ndatu umugaragu wawe ntaho nagiye bizakomaho no ku rubyaro rwawe iteka ryose amuva imbere ahindutse umubembe yera nk'urubura tekereza umubwiriza Gehazi gutahana ibibembe by'umunyabyaha yari yahaweho inshingano yo kubwiriza niyo mpamvu iki gihe ari igihe cyo kwitonda cyane bantu b'Imana kandi tutaba amaso ndababwiza ukuri yuko benshi mubibwira ko batwaye ukuri kw'iki gihe bizasoza ibyabo birutse n'ibya Gehazi ibibembe byabo bagombaga kuhagira bibagiyeho kubera iki kwifuza kwa Gehazi kwatumye ata inshingano ubupfura n'ubunyangamugayo birayoyoka wifuzwe byose page 114
subiya kane muri kino gitabo cy'ingeri ya PDF ngo uwifuza kumarwa inyota n'amazi yo ku masoko y'isi azanywa ariko yongera agira inyota. Ahantu bose abantu ntabwo banyuzwe bafite inyota y'icyaza kwifuza k'umutima wabo. Hari umwe gusubasha guhaza uko kwifuza uwo isi ikeneye wifuzwa n'amahanga yose ni Kristo. Imbaraga mvajuru ubwabasha gutanga n'amazi y'ubugingo yeza agarura imbaraga mu mubiri asubiza intege mu bugingo niyo yonyine dukeneye abantu b'Imana. Uyu mubwiriza Gehazi Imana iturinde kuba nkawe iduhe kuba nk'Elisa. Mwifuze byose paji 184 subiya gatanu baranditse uko byari bimeze mu gihe cya Kristo nako bimeze muri iki gihe. Ntabwo abafarisayo bari bazi ubutindi bwabo, ntabwo abafarisayo bari bazi ubutindi bwabo bwo mu by'umwuka. Ubutumwa bubageraho ngo kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nyine utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa. Dore ndakugira inama, ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho imyenda yera kugira ngo uwambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Kwizera n'urukundo ni izahabu yageragejwe mu muriro, nyamara kuri bamwe izahabu yahindutse igikwangari. None ubutunzi bw'agaciro bwaratakaye. Abo ni ababwiriza, abo ni abakurikiye ubutumwa. Ubutungane bwa Yesu bwabahindukiye umwambaro utambarwa cyangwa isoko y'amazi idakorwaho. Abo barabwirwa ngo ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere, nuko ibuka aho wavuye ukagwa wihane ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri muri igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana. Imana iraduhamagarira kwihana, kandi Imana yaduhamagarira kwiyambura mu ubushwambagara bwose ndetse n'inarijye yose, tukambara umutima wa Kristo. Wa mutima wa Kristo Imana ni wo yifuza. Imana ihindura amateka. Uko abantu batekereza abandi siko Imana ibibatekereza. Iyo usomye mu itangiriro igice cya 49 Yakobo araga abana be, Yakobo asezera abana be, hari amagambo yavuze kuri Simeyoni na Lewi. Yaravuze ngo Simeyoni na Lewi ni abavandimwe, inkota zabo ni intwaro z'urugomo, mutima wanjye ntuzajye mu nama zabo za rwihereranwa, bwiza bwanjye ntugafatanye n'iteraniro ryabo, kuko bicishije abantu uburakari bagatema ibitsi by'inka kugira ngo bimare agahinda. Uburakari bwabo buvumwe kuko bwari bwinshi, mujinya wabo uvumwe kuko wari uw'agashinyaguro. Nzabagabanya mu ba Yakobo, nzabatataniriza mu Bisirayeli. Niba ari amagambo yaba yarigeze avugwa mu mateka akomeye y'isi, avuzwe n'umubyeyi, avugwa n'umubyeyi ayabwira abana, aya magambo ara Yakobo yavuze amagambo akomeye cyane ku bana. Yaravuze ati mutima wanjye ntuzajye mu nama zabo n'abanyamujinya babi. Iyo usomye igice cya 34 ubona igihe umuntu umwe witwaga ngira ngo yitwaga ahari niba rero imbere cy'isinzi yitwaga Shekemu yakunze mushiki wabo, kandi aba bahungu Simeyoni na Lewi bavukaga kuri nyina umwe Leya. Mwibuke Leya ni wa mukobwa wahawe Yakobo mu cyimbo cyane cyarashe. Aba bana bahuza inama zo gukora ikintu gikomeye. Ubwo Shekemu yakundaga mushiki wabo, kandi uyu mushiki wabo bari bahuje, maze aho kugira ngo amukunda amushake ahubwo aramwangiza. Maze kumwangiza aba bahungu baravuga bati ibintu birakomeye, ariko inama ababyeyi ba Shekemu bigiriye nayo yari nziza. Baza kwa Yakobo bahosha ibintu bati ibi bintu byabaye ariko mudushingire n'ubundi, dore rwose ibintu byarangiye. Igihe bemeranyaga izi nama aba bahungu barishimye, ariko babyishimiye mu mutima mu
ariko barangije bajya inama bati reka turebe ko n'ubundi bagiye kumutwara reka turebe babatumaho bati rero dore twebwe twarakebwe ntabwo tujya dushyingiranwa n'abatarakebwe nimwemera gukeba abantu banyu bose mugabo wese wo muri mwe tuzaba umukobwa wacu ariko reka mbabwire bantu b'imana mbega imigambi bishwe mu mutima w'umuntu aba bagabo baravuze bati yo mbega ibintu byiza aba bantu batugiriye maze bemera gukebwa igihe bari bose barwaye aba bahungu babiraramo badashobora kwiruka badashobora guhunga dore ngo barica dore ngo barahutaza dore ngo baramara ibintu ibi ni byo yakobo yavuze ngo simiyoni na reba muri abavandimwe inama zanyu umutima wanjye ntukazijyemo aya yari amateka ahindutse umuvumo ariko ndagira ngo mbabwire ngo imana ihindura amateka iyo usomye mu gice cya 32 cyo kuva bana b'imana abantu bose bari basenze cya kinyana cya kimasa ariko igihe mose yavaga ku musozi sinayi yaje aravuga ngo abari mu ruhande rw'uwiteka nibaze abalewi bose bateraniye kuri mose kandi bari bihanye babikuye ku mutima maze mose arababwira ati nimufate inkota buri muntu akora umurimo wihuse cyane kandi bamaze gukora uwo murimo wo kwica bari basenze ibyo bishushanyo icyo gishushanyo yabwiye ati ngaho nimwiyeze uwiteka bahumuke nimwiyeze uwiteka bahumukisha ndetse muri Malaki 2:4-5 imana ivuga ko yasezeranye isezerano ridakuka n'abalewi abo bantu babi cyane igihe bari bageze i Kanani bavuye muri Egiputa imana ntabwo yigeze yemera ko bahabwa gakondo ahubwo yavuze ngo nige gakondo yabo reka mbabwire ukuntu imana ari urukundo yavuze ngo abo nibo gakondo yanyu ndetse muri uyu mugabane wabo uzaba uwo mu buturo bwera nibo bari abantu babi bagoye imana bituma ibiyegereza cyane umuntu ugoye mu mico umuntu mubi kurusha abandi uwo niwe imana ikoreramo umurimo ukomeye cyane mu gitabo cyarengera ubuzima baravuze ngo ba bana b'abanyangeso mbi b'abana baba bagoye ngo abone ibo kristo akunda cyane kandi akabakoramo umurimo ukomeye mu miryango yacu rero imana ihindura amateka lewi wari wavumwe ku bw'ibyaha bye na mugenzi we simiyoni yaje guhindurwa amateka mu buryo bukomeye abantu basa naho mubona ko badashobora kwihana aba imana ibakoramo umurimo wa bucece utangaje nubwo twebwe twakwanga no kubabwira kandi hari igihe abo bantu bazadutanga no mu ijuru twiriranwa imizingo ikiza ko nawe waba wariranwa imizingo kurusha abafarisayo rero uburyo bwonyine kristo yakoreshaga nibwo bwashoboza umuntu gushyikirana n'abantu uburyo kristo yakoreshaga n'ubu intambwe ya umukiza yifatanyaga n'abantu nk'ubifuriza ibyiza intambwe ya kabiri kristo yeretse abantu ko bafitiye impuhwe ya gatatu abafasha mu byo bakennye iya kane bituma bamwiringira ya gatanu niko kuvuga ati nimunkurikire ndambya neza yuko kristo kujya mu birori bya Matayo Lewi wari wamutumiye akicarana nabo agasangira nabo akaganira nabo byatumye abafarisayo nako abakoresha b'ikoro benshi barushaho kwizera kandi barira mwari muzi neza yuko umurimo kristo yakoze abantu batamwizera amaze gupfa agasubira no mu ijuru benshi ari nabwo bizeye umva mu gitabo cy'inama ku mirire n'ibyo kurya paji 111 subira mbere n'iya kabiri uko bavuze kwiyatira gushyikirana n'abantu birakenewe yaba ibibwirizwa byabaga bikeya maze igihe kinini kigakoreshwa mu gusura abantu abantu bakagira gute bagasura mbese tuba mu byumba dutegura ibyigisho igihe kingana mbese kingana kinini cyane mbese ibibwirizwa tumaze gushyira kuri YouTube si byinshi mbese ibibwirizwa tumaze gushyira ku machannels si byinshi ariko se dusuye nibura abantu gusura abantu igihe kinini cyakabaye cyo gusura abantu hakaboneka umusaruro ukomeye abakene bakwiriye kwitabwaho abarwayi bakwiriye kuvurwa abafite intimba bagahumurizwa abaswa bakigishwa abataraca akenge bakagirwa inama
tugomba kurirana n'abarira tukishimana n'abishima. Uwo murimo uramutse ushyigikiwe no gusenga no gukunda Imana, wabura kwera imbuto Imana igahabwa icyubahiro. Ndimo ndagana ku musozo. Mu ntambara ikomeye paji 591 ku isubi ya mbere, ndetse aya magambo ari mu byigisho biheruka by'icyo gitabo kinini. Iyi ni ingeri ya PDF, iyi paji ni ku ngeri ya PDF. Bavuze ku by'abategetsi n'abakomeye, abo tubona ko bashobora kuba rwose ari abanzi b'Imana. Baretse ngo nubwo benshi mu bategetsi bacu muri iki gihe ari abakozi batiganda ba Satani. Mbese si byo? Nibyo cyane. Ariko ngo Imana nayo ifite abakozi bayo mu bayobozi b'ibihugu cyane rwose. Imana ifite abakozi bayo muri bame y'abuturere. Imana ifite abakozi bayo mu bayobozi b'imirenge. Imana ifite abakozi bayo mu bayobozi b'amadini ndetse yaguye. Imana ifite abantu bayo muri Babuloni. Niyo mpamvu ubutumwa buvugwa ngo ubwoko bwanjye nimuyisohokemo. Iyo aba batari bahari, ubwo butumwa ntibwakabaye butangwa. Umwanzi ashishikariza abakozi be ngo bashake uburyo bwose bwagwabiza umurimo w'Imana, ariko abayobozi b'ibihugu bubaha Imana barahari, yego bakoreshejwe n'abamarayika baziranenge, bazaburizamo imigambi y'abo bantu babi batarinze kujya imaga, kandi bitwara bibonye ku rugero runaka, ndetse bizagaragara kurushaho kurenza uko tubitekereza. Abayobozi b'ibihugu bubaha Imana bariho, kandi nubwo bazi ukuri guke ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana, ariko hari igihe baba batinya Imana n'imitima nama yabo ihana ikaba ikora neza. Nuko rero abantu bake gusa bazifatanya n'imbaraga z'umwanzi. Intambara y'abanzi b'iby'ukuri zahosha kugira ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu bukore umurimo wabo. Ubwo umuburo rero kuzatangwa, ijwi ryawo rizagera ku matwi y'abategetsi b'isi bazaba bakorera Imana batabizi. Hari abantu benshi ngo bakorera Imana batagize gute? Ngo batabizi. Icyo ni ikibazo dukwiriye kujya tuzirikana. Maze bamwe bo muri bo baciwe umuburo, bahereye ko bifatanya n'abantu b'Imana muri icyo gihe cy'akaga. Ndasoza mvugana. Imana ikeneye ababwiriza bameze nka Eliya imbere ya Ahabu na Yezebeli, ababwiriza bameze nka Yohana Umubatiza imbere ya Herode na Herode, ababwiriza badahakirizwa. Imana ikeneye ababwiriza bashobora kuvuga ukuri batagukiki. Ariko muzirikana aya magambo ari mu Befeso igice cya 5 murongo kugira ngo 8 cyangwa 9 sinibuka. Tuvuga ukuri turi mu rukundo. Ukuri gukwiriye kuvugwa ariko mu rukundo. Irarika. Nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa uyu murimo wa buri muntu wese, mubabatiza mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka we, mubigisha kwitonda ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Matayo 28:19-20. Hanyuma ku gice cya 11 21:30 akavuga ngo mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho ko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Urukundo rwa Kristo rukwiriye kuduhata. Niba twarakira urwo rukundo rukaba ruri mu mitima yacu, nirwo ruzahata imitima yacu gukorera Imana, kandi tuzakurikiza uburyo bwonyine Kristo yakoreshaga. Aba bantu bo muri izi nzego Imana yazanye ubutumwa imbere yacu muri aya materaniro asoza umwaka w'2023 n'inshingano itureba mu mwaka w'2024. Nimutekereze, nimusenge, kandi mwibaze impamvu ubu butumwa busa butyo bureba abantu b'abanyabyaha ruharwa uburyo dukwiye kubatekerezaho, babandi bagize ibicibwa n'intabwa, aba bakomeye baba mu nzego z'ubuyobozi batagira n'umwanya w'iby'idini. Mwene Data Olivier yabidusomeye ngo hari n'igihe batajya mu nsengero kuko nta n'icyiza babonayo kidasanzwe kifasha imitima yabo. Bana b'Imana, nimureke twiyegure Imana. Nimureke twiyegurire Imana umuntu wese ku giti.
nimureke umuntu wese yongere gutekereza inshingano ahawe muri 2024 ubwo Imana iduhaye kugera. Nimureke umuntu wese atekereze ngo mbese uyu mwaka nzakora umurimo muri aba bantu mu buhe, maze abisenge. Uwiteka mucire inzira. Nitwe ubwacu dukwiye kubanza guhinduka ayo masoko tukayagotomera, maze twarangiza tugahinduka amasoko natwe avomerera abandi. Uwiteka adufashe. Mbifurije umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2024. Uzatubere umwaka w'uburumbuke mu by'umwuka. Uzatubere umwaka wo kurushaho komatana na Kristo. Uzatubere umwaka wo kurushaho gucika ku cyaha. Uzatubere umwaka wo kurushaho gukunda Kristo birengutse. Urwo rukundo rwe twasogonge twongere turugotomere, maze kandi rudusunikire mu murimo we kugira ngo nagaruka tuzamumurikire benshi mu boroheje, mu bakomeye, abo bose abo Kristo yapfiriye. Nibyo mbasabira kandi nanjye ndabyisabira mu izina rya Yesu. Amen. Reka mbere yuko dusoza tubanze dusenge. Utugiriye neza Mana yacu, datudukunda turagushimye uhabwa icyubahiro. Muri uyu mwanya turi imbere yawe dutsinzwe n'ijambo ryawe pe. Utweretse rwose uruhare wagize kugira ngo umwana wawe Lewi Matayo akire. Utweretse uburyo bwonyine rukumbi wakoreshaga. Utwigishije rwose uburyo dukwiriye kwitwara. Mana yacu, tumanitse amaboko imbere yawe, dupfukamye imbere yawe duhinda umushyitsi, tugusabye imbabazi zo gukiranirwa kose twakiraniwe n'ibyaha byose twakoze. Turakwinginze uduhire, uduhe umugisha muri aya materaniro. Umwana wawe wese uri hano uvugane nawe, kandi ubwo uri Imana nziza y'imbabazi, Uwiteka udushyire ikimenyetso ko turi abawe kandi muri uyu mwaka tutangiye. Mana yacu, turaguha igihe, twiyemeje kugukorera, twiyemeje kuba mu ruhande rwawe. Turagusaba ngo ubuntu bwawe buzabidufashemo, kandi nuduha umugisha, nuduhira ukaduha ubuzima, uzaduhe rwose Mana usohoza inshingano yacu neza dukiranutse. Isabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen.